yari mu gaco kamwe kama groupe y'abantu bavugaga ko badashaka gukorana n'inyenzi. Urumva no gutaha kugira ngo ave mu Bufaransa leta yagombye kumwinginga. Ari muri icyo gikundi n'abandi bari baragiye kwiga n'abandi bari bari mu kazi bavugaga neza ko badashobora gukorana n'inyenzi niba banagiye no gukorana nabyo bagomba kubidurubanganya ku buryo ibintu bitagenda neza. Ubwo njye nagerageje kugenekereza kuko bo bandi baprecizaho bakavuga bati ntidushaka gukorana n'icyitwa Umututsi. Noneho akavuga ati reka njyeyo ningereyo bakampa Mubyeyi. inshingano nzazica nzikore nabi kugira ngo iriya guverinoma y'ubumwe bw'Abanyarwanda mbese ntibashe kubaho ntibashe gukora ntibashe kugira ikigeraho. Ni wo mujyi umwe na ba Twagiramungu ni wo mujyi umwe ni benshi cyari gikundi cy'abantu benshi kuko njye uwo musaza yarabimbwiye ati njye ndabizi nabibayemo aba bagabo ndabazi urumva ati ni wo mujyi umwe ni nabo bagiye noneho barekrita bariya bakiri batoya bitwa ba Nahimana ba Padiri Fortunatus abo turaza kubageraho urumva arambwira ati ibi ni ibintu byatangiye kera ati ariko ati buriya ntugire ngo ati perezida arabizi FPR irabizi ati bagerageje kugerageza kubagorora ati biranga ati bari bafite ikintu cyitwa bya giparmehutu bya bindi byuzuye mu mutwe ati ku buryo nta kintu ushobora kubahinduraho ati niyo mwagira mute ati rero uriya mugabo ni umunyamanyanga kuva kera ati hari amafaranga yigeze kurya ngo niba yari ibintu bya silanse bya ambasade sinzi ibintu bya silanse sandi ibintu nk'ibyo ngibyo aravuga ngo mayero nayo yageze mu 1970 kandi ubwo ngo ni kubwa Habyarimana. Ahubwo nibyo hari ambasade hari ukuntu yahiye hanyuma hazamo za assurance Yego ayo mafaranga ngo yaburiwe irengero ayo mafaranga nayo yakubise mu mufuka. mbere ya jenoside Ibyo nabyo nibyo. urumva hari inyandiko zagiye zigaragaza amafaranga ngo yitije nabwo ngo muri embase hari amafaranga ngo yambuye umukozi ubwo twagiye mu tuntu tw'ududetaye twinshi hari inyandiko zagaragaye ko bamwandikiraga agomba bamubwira ko hari amafaranga agomba kuzasubiza urumva utuntu tw'udufaranga dukeya rwose tw'amanyarwanda yego urumva ikindi kintu abantu bamuziho uyu Fortunatus yigeze kubeshya ko ngo iwabo ababyeyi be ngo bishwe na FPR ibi arabyandika ari mu Butaliyani ajya kubibwira abazungu barabyemera n'ibiki ariko icyabayeho ni iki ni uko habayeho iperereza baragenda bazana ababyeyi be baranakora inyandiko barabigaragaza arabati ati twe turiho arabeshya urumva umuntu utinyuka kubeshya ko ababyeyi be Babyeyi eh? akavuga ati ababyeyi banjye barapfuye bakiriho bakiri mu mwuka bakiriho ukabibeshyura umupadiri. ukabibeshyura umupadiri reka tubahe ikaze kuri Rwanda Nordic TV kandi tunabahe ikaze ku gicaniro TV Jide uraho Ndakuramukije cyane Olivier, ndakuramukije cyane ariko ndamutse n'abadukurikira kuri Rwanda Nordic TV, abadukurikira ku gicaniro TV, mwe mwese mudukurikiye ndabaramukije kandi ndabashimiye kuba muri kumwe natwe. turagushimiye nawe Bwana Egide Ruhashya hari haciye iminsi tudakora ikiganiro muri iki kiganiro kigufi tugiye gukora ngutumiye kubera ko ejo bundi nakoze ikiganiro nyuma yaho numvise ko witwa Ndagijimana Jean Marie Vianney uyu nguyu yahoze ari ambasaderi azwiho kuba yaribye 200,000 by'amadolari uyu mugabo yavuze ko ngo mu kiganiro wakoze uri kumwe na Damien Nkaka ngo mwamuhohoteye agaragaza amarangamutima rwose avuga ko ngo mwamuhohoteye ariko turagaruka no ku kiganiro yakoze we na Padiri Fortunatus basa nkaho bibanda ku mugabo wahoze ari mu gipadiri witwa Jean Ndorimana uyu mugabo namukoresheje ikiganiro avuga bano bagabo ukuntu abazi avuga ibyabo byose agaragaza amafuti agaragaza n'ibyo babeshye kuri Bizimana Jean Damascene Minisitiri wa Mine Ubumwe ariko ibi byarabariye bagaruka baza kwisobanura mu bintu bitandukanye bagera naho nawe bakuvugamo byosiri nanjye batansize nk'umuntu wari watumiye umupadiri Egide rero nagira ngo tugaruke kuri kiriya kiganiro waracyumvise ku bantu wenda batazi Ndagijimana mbere yuko tujya mu byo twagiye tuvuga bitandukanye cyangwa twamuvuzeho wenda twagenda tugarura abantu mo gake gake bakagenda bamwumva we ikintu muziho ibyo waba umuziho mbere yuko dutangira turaza kandi no kuvuga kuri Fortunatus nyine
Uretse icyo ngicyo uvuze cyo kuba ari umuntu wateruye ibihumbi 200 by'amadolari yagombaga kugira uburyo afasha za ambasade zo muri Amerika, ni ukuvuga ya Washington ariko n'iya New York muri Nasiyo Zini, ni ukuvuga ngo bwari uburyo bwo kugira ngo u Rwanda rwongere rugaruke mu ruhando mpuzamahanga. Aho rero nyine wari Perezida Bizimungu yari yajyanye n'abandi bakoranaga muri icyo gihe bari muri guverinoma bagiye rero hariya, nawe rero yari arimo nka minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Ariko rero ubwo wenda n'abandi babimenye ntabwo yari umuntu mushya muri politike, n'ubundi na mbere yaho muri guverinoma Habyarimana yagiye yokipa amaposte ya akomeye, akaba rero ari nayo mpamvu mu buryo bwo gufashanya cyane cyane ko byagaragaraga ko parti yari arimo nawe ku giti cye hatari habayeho ibintu byo kwijandika muri jenoside, kuko niko bavugaga, niyo mpamvu za sederi zari zahejwe n'abandi bose bagiye bakora bagaragaraho gukora jenoside yakorewe abatutsi cyane cyane MLND. Ubwo rero ni muri ubwo buryo yaje kuza muri guverinoma nyine agira uwo mwanya wa minisitiri w'ububanyi n'amahanga, so aherekeza rero Perezida Bizimungu. Hanyuma nyine igihe cyo kugaragaza ayo mafaranga ngo kuko abambasaderi babonaga batese nyakubahwa Perezida wa Repubulika batese bati nta buryo mwagennye bwo kudufasha n'icyo ati atirega ibyo binterega byaravuzwe inshuro nyinshi cyane, kandi uzi ko na Perezida wa Repubulika Paul Kagame yabigarutseho avuga ati umuntu yagize gutya rwose afata amafaranga ati hahandi tuba twisatse igihugu kimerewe nabi turimo twiyubaka. Uribuka ko icyo gihe n'abafunksiyoneri ntibahembwaga, abasirikare ntibahembwaga, ariko umuntu afata bya bihumbi 200 atereka mbizane azamuka ngo mu cyumba agiye kubizana afata ivarisi arigendera. Abantu ba mbere babivuze bati umuntu arashakishwa, umuntu yaburiwe irengero. Ni ikinyamakuru, ni ikinyamakuru cyo muri Amerika nicyo cyabivuze bwa mbere. Muri uko gushakisha bamanutse baza batariko bati nta muntu wari ugiye mu cyumba ahangaha, umureseptioniste hasi niwe wababwiye ariko hari umuntu uciye hano n'abavarisi. Yaragiye muri bya bihumbi 200 bye rero aragenda ageze kuri aeroport baguze itike aba yuriye Air France baragiye nguko. So ibyo bintu nibyo abantu bamuziho, nuko abantu bamuzi, ariko rero ni naryo pfunwe ubona yanze kwemera, yanze kuvuga ko urumva hari abantu benshi bari kumwe nawe benshi babyemeza. Twagira mungu muzehe rwose arabigenda yarabyemeje twagira mungu. Urumva yari minisitiri we, reka nkubwire ikintu, muri iyo delegasiyo hari harimo Alphonse Marie Nkubito. Alphonse Marie Nkubito yari minisitiri wa justice. Ibi bintu arabizi, urabyumva, burya ntago abantu bigeze babivuga. Hari uwitwa Leon Ngarukiye. Leon Ngarukiye uyu nguyu ni umwe aheruka kurega mu rukiko rw'i Paris. Aba hano muri Denmark Leon Ngarukiye yaramutsinze, sibyo? Hari uwundi witwa Simon Insonere. Aba kuki atajya avuga ati ngaho nanjye reka ntabwo umugabo ko ibyo bintu bitabaye. Ariko hano habayeho abantu benshi batandukanye, umuntu agenda avuga bazi histoire, nta n'umwe uravuguruza ngo avuge ati koko ayo mafaranga ntayo yatwaye. Ahubwo bose bavuga ikintu kimwe, kuki akomeza gutsimbarara ahubwo akajya kuzenguruka muri za politike no kuvuga ibidakenewe. We barakubaza bati iki kintu cyarabaye, wejya hariya wemerera abanyarwanda ko cyabaye, wahemukirwana mu gihe cyari gikomeye, hanyuma ubundi ibindi ntushaka ubijyemo, urashaka gukoresha izina ryawe ry'uko wigeze kuba ikintu runaka, kandi mu by'ukuri icyo kintu wabaye waragikoze nabi, warahemukiye abanyarwanda, warabibye mu bihe bikomeye, hanyuma se urazana iki muri ayo makaka yawe ubyimba muri za televiziyo? Ni ikiri kwerekana, urabyumva? Noneho akazana ibyo bintu byo kuvuga rero ngo abantu bamukomerekeje, ese ni iki? Namuhaye chance, ni ngaho ngwino uze ku gicaniro TV, sibyo? Ntago ari uko nari muyobewe, nari muzi, ariko ngwino ubwire abanyarwanda, ese warayatwaye? Ntayo watwaye, kuki bivugwa? Nibura ugira icyo ubwira abanyarwanda, ese ari ibyo yabwiye abantu?
ntabyo yabwiye bwaraje aravuga ati murabona mwavuze ngo mama yagize reka wowe ngwino tubwire iby'amafaranga nibyo twavuze hanyuma rero ibyo avuga ngo abantu baramukomerekeje mu by'ukuri ntago tuvuga ntago ari we twari twavuze sibyo ntago ari we twari twavuze umunyamakuru urumva ukorera kwitahuka urumva abaje avuga ati ati mwavuze umwana wanjye urumva twari twagerageje kugira ibyo dusobanura nawe bitewe n'ibyo yari yavuze urabyumva nk'uko uyu nguyu nawe yasubiye inyuma akavuga ati Jide Ruhashya ati yagiye mu nkotanyi atagarutse agaruka asogota nanjye namubajije ngaho mbwira wari uri hehe nsogota abantu wabiboneye hehe kuki ntagusogose niba oya reka mubajije nti waba warabibwiwe nande oke ntabwo nza kuba nkabagosora mvuga ngo abo nasogose bazaze banshinje sibyo ariko navuga nti hari ababibonye nsogota abantu bakaba aribo babimubwiye urumva kuko ibyo bintu ni arbitrere urumva ni kuvuga ngo umuntu yagiye mu nkotanyi agaruka asogota ni nko kuvuga ngo nta kindi yagiye gukora cyangwa nta kindi yize gusogota azasogota abantu sibyo so ibyo byose ni arbitrere ni uburyo bwo kugaragaza uburakari ariko ugasobanura ibintu bitari byo nk'ubwo uwamwumvishe yamwumvishe ko nyine urumva nsogota abantu se ibyo bivuze iki nk'ubwo ngubwo nk'umuntu nka we urumva nk'umuntu nka we na kiriya gihagararo cye n'iyo myanya yagiye yuke uratinyuka ukabwira abantu ukamusa ngo umuntu ngo yaje asogota abantu uwamubaza ngo uvuga nibura umuntu umwe urumva waba waramubwiwe cyangwa se wowe warabyiboneye icyo ari cyo cyose yamuvuga ntawe yavuga so bigaragara rero ko iyo utangiye kubeshya ibintu nk'ibi ngibi bitoya nubwo gusogota atari ikintu gitoya ariko kubeshya ikintu nk'icyo ngicyo uzanye muri uwo mwanya cyane ni ibigaragaza ko n'icyo ashinjwa yagikoze uyu musaza ni umuntu uri ufite ubunararibonye mu bintu byo kubeshya no kubeshyira abantu ngewe nabaha ingingo zimwe na zimwe yagiye abeshya muri kiriya kiganiro cye zitandukanye nibyo yagiye anabeshya no mu bindi biganiro bitandukanye urugero ndababwira aho avuga kuri uyu musaza ngarukiye akavuga ko ngo bamutumijeho mu rubanza ngo akananirwa kuza ngo kubera ko yari arwaye igisebe cy'umufunzo ibi na muzehe ngarukiye yaranyandikiye ni uko ari umuntu udakunda kujya mu itangazamakuru arambwira ati Olivier ni uko ntakunda kujya mu itangazamakuru ati ntabwo ngewe nkeneye guterana amagambo n'umuntu ati uriya mugabo ashaje nabi ati ahora yumva ko za nzego hari urwego nyine ashaka kwishyiramo rwo ngo yabayemo ahora yumva ko ngo ari ikintu runaka ati ariko noneho ikibazo cye ati uko akomeza kurira igiti ati niko tugenda tubona ubwambure bwe ati we n'uriya mugabo wundi uriya mupadiri aturiya Fortunatus ati ngewe arabeshya ati ibi bintu avuga muri kino kiganiro arabeshya nta gisebe nta kibazo na kimwe mfite kumva ati ibi bintu arabeshya abantu nibabihakana ntazana inyandiko twandikiranye kuri WhatsApp rwose umusaza avuga ati uyu mugabo arabeshya muri kiganiro urumva Muzengarukiye avuga neza ko aya mafaranga yamwihereye bakiri mu Rwanda ayamushyikiriza ari kumwe n'abasirikare urumva n'abandi bakora mu nzego za minisiteri ya FL Trans aravuga ati iyo nza kubikora ndi njyenyine ibi bintu biba byarankoze mba narafunzwe nkishyura amafaranga nkishyura ibyo ntari aturibaza ubwo bugome bw'uyu muntu aturibaza kuba ukorana n'umuntu agatinyuka gukora ikintu ati ngewe ndamubaza ni se muzehe kubera icyo utamureze kubera ko yagusebeje n'iki arambwira ati nge ntacyo mukeneyeho nagenda azagwe ku bandi bantu ati hari igisebo kirenze kuba perezida wa repubulika utajya uvuga amagambo menshi ashobora kukuvugaho perezida wa repubulika ni umuntu twabonye ko atajya akunda gupfa kuvuga ku bantu nubwo baba baragiye bakora amakosa menshi ati kuba perezida wa repubulika yarabivuze minisitire wabaye premier ministre mu gihe wari muri guverinoma akabivuga ati ubwo hari ikindi kintu waza gusobanura koko ati Olivier mbwira ikintu naza ku mateleviziyo nsobanura ati ibyo ntibihagije hari igisebo gihagije ese nibura reka tuvuge ko atayajyanye kuki atasubiyeyo ngo asubire muri delegasiyo ye ko perezida Bizimungu yari amaze kumubwira ati ngaho akavuga ati reka njye mu cyumba mbizane ko atagarutse cyangwa se yari agiye gukora iki muri icyo cyumba ikindi kandi kuki yavuye muri delegasiyo kuki yavuye muri abo bantu muri iyo timu yari iri aho ngaho
agafata akagenda agafata indege akajya yaragiye mu Actually kindi reka nkubwire amakuru naje kumenya nyuma uko ngenda nganira n'abantu uko nana nawe mubwire no mu kiganiro nakoze mu minsi yashize navuze ko uko uri muragenda uvuga ari nako tugenda tubona ibimenyetso bindi bishyashya aho tutari tuzi yari mu gaco kamwe kama groupe y'abantu bavugaga ko badashaka gukorana n'inyenzi urumva no gutaha kugira ngo ave mu Bufaransa leta yagombye kumwinginga ari muri cyo gikundi n'abandi bari baragiye kwiga n'abandi bari bari mu kazi bavugaga neza ko badashobora gukorana n'inyenzi niba banagiye no gukorana nabyo bagomba kubidurubanganya ku buryo ibintu bitagenda neza ubwo nge nagerageje kugenekereza kuko bo bandi baprecisaho bakavuga bati ntidushaka gukorana n'icyitwa umututsi none akavuga tereka njyeyo ningereyo bakampa nibyeyi inshingano nzazica nzikore nabi kugira ngo iriya guverinoma y'ubumwe bw'abanyarwanda mbese ntibashe kubaho ntibashe gukora ntibashe kugira ikigeraho niwo mujyu umwe nabatwagira mu ngu niwo mujyu umwe ni benshi cyari gikundi cy'abantu benshi kuko njyewe umusaza yarabimbwiye ati ngenda bizi nabibayemo aba bagabo ndabazi urumva ati niwo mujyu umwe ni nabo bagiye noneho barekrita bari bakiri bato bitwa ba Nahimana ba Padiri Fortunatus abo turaza kubageraho urumva arambwira ati ibi ni ibintu byatangiye kera ati ariko ati buriya ntugire ngo ati perezida arabizi FPR irabizi ati bagerageje kugerageza kubagorora ati biranga ati bari bafite ikintu cyitwa bya giparmehutu bya bindi byuzuye mu mutwe ati ku buryo nta kintu ushobora kubahinduraho ati niyo mwagira muti ati rero uriya mugabo ni umunyamanyanga kuva kera ati hari amafaranga yigeze kurya ngo niba yari ibintu bya silence bya ambasade sinzi ibintu bya silence sandi ibintu nk'ibyo ngibyo aravuga ngo mayero nayo ageze mu 70 kandi ubwo ngo ni kubwaha Habyarimana ahubwo nibyo hari ambasade hari ukuntu yahiye hanyuma hazamo za assurance yego ayo mafaranga ya buri wirenge ayo mafaranga nayo yakubise mu mufuka mbere ya jenoside ibyo nabyo nibyo urumva hari inyandiko zagiye zigaragaza amafaranga ngo yitije nabwo ngo murembase hari amafaranga ngo yambuye umukozi ubwo twagiye mu tuntu tw'udetaye twinshi hari inyandiko zagaragaye ko bamwandikiraga agomba bamubwira ko hari amafaranga agomba kuzasubiza urumva utuntu tw'udufaranga dukeya rwose tw'amanyarwanda yego wenda icyo gihe twari zifite agaciro ariko izo nyandiko zose zirahari ibyo ni ibintu ni ukuvuga ngo rero uyu musaza ararwana no kwisobanura mu bintu by'ubusa no gushaka gusebya abandi bantu yarangiza akavuga ngo baramukomeretsa kandi we akibagirwa ibyo akora urumva ubivuze wese urumva araza akavuga ati umuntu afite igisebe cy'umufunzo aho kugira ngo asobanure wakongera kuvuga uti nyabona dore bimeze bityo atuma umuntu asogota abantu wakongera kuvuga uti nyabona bimeze bityo agashaka ikintu afite arayobya abantu akakujyaho akazana ikintu kiri wabonye ko yahise yatakamina ubumwe ako kanya jandarume na jandamasene kubera ko yabavuzeho kandi uriya mugabo ubona ko abavuga ibintu azi urumva noneho jandamasene amuvuyeho yataka uyu mugabo Ndorimana Jean uyu nguyu nari nzanye kubera ko yari amuvuze mu kiganiro urumva uyu mugabo nizo strategy we akoresha kugira ngo aguca intege ntugaruke mu biganiro byo kumuvuga ntugaruke kumwerekana ntugaruke buriya urumva yagira ngo uriya musaza atazavuga ibintu byinshi ariko rero uwo aribeshya buriya ibintu arimo arakora ahubwo nibwo bigiye gutuma noneho tumumenye uwo ari we tumenye uwo ari we tumenye ibintu byose yagiye akora ibintu bitandukanye naho ibyo kuza gutera imbabazi ngo babakubitiye ngo mu gafuka ngo bikiri biki ngo barabasebya uriya mupadiri ibintu avuga byinshi arabazi aravuga ati ngewe papa we namuhaye amasakramentu ibyo nabyo arabihakanye Olivier ibyo nabyo arabihakanye ngo ntago ngo yaba aramuhaye amasakramentu ngo kuko aribuka ko ngo uyu mupadiri ngo icyo gihe yari mu Burayi ngo ubwo se ngo yamwohereje amasakramentu ngo yohereza mibirizi ngo kandi uyu mupadiri ubona ko adashobora kubeshya ni umupadiri ngewe reka nkubwire ukuntu yambwiye ji yambwiye ko amasakramentu yayahaye papa we mu 1989 urumva noneho ajya hanze kwiga muri 90 urumva se bidahura arahura cyane kandi umuntu ashobora guhabwa amasakramentu imbere y'uko apfa cyangwa yarwaye ari mu bitaro akongera akanayahabwa ashobora kuyahabwa wenda inshuro n'eshatu cyangwa zingahe ibyo ni ibintu bisanzwe rwose atari ko ngenda kubwiza ukuri ko nayamwihereye
nibiba ngombwa nzazana inyandiko twandikiranye n'uyu musaza kuri WhatsApp abisobanura ndazifite hano bro ndavuga ati ngiye amasakramentu nayamwihereye mu 1989 apfa muri janvier muri 90 nimo ndabisoma Yego. ashobora kuba yarayahawe kenshi ntabwo bibujijwe urumva ati yewe deja ati yapfuye et puis il est mort 3 mois après niko yanyandikiye urumva urumva Jean sindeba rero uriya musaza ikintu yaza amubeshyira ku kintu kijyanye n'amasakramentu kandi Eglise Catholique niyo Eglise ya mbere igira documentation ku buryo abaye yagiye no kubihakana kuko abantu basigaye bakunda ibintu bifite proof abaye no kubihakana byaba ngombwa ko Ariko bajya se ubundi kuri arahakana iki mu guhakana ko uriya mupadiri yagiriraga neza umubyeyi we? Urumva yaza ko ubundi ni icyo ahakana muri ibyo bintu? Urumva umupadiri we arabivuga innocemment, urumva agaragaza ko abo bantu yari abazi ate dayeri njyewe ni njyewe wamuhaye amasakaramentu aya n'aya, undi kuvuga ngo wari wagiye. None se niwe uzi igihe yari ari Burayi kuruta uko undi yabimenya? Ibintu byabaye muri 89, uwo mubyeyi yapfa January 90, hanyuma umupadiri nawe na muri iyo 90 aba aribwo ajya kwiga Iburayi. Ikibazo kiri muri ibyo ni iki? Urumva ahubwo gusa ntashaka kwemera icyo kintu cyakozwe, ntashaka kwemera ubwo bugiraneza, ntashaka kwemera ko umupadiri yakoze inshingano ze z'ubusaseridoti, ntashaka kwemera ko byaba byarakoreyewe uwo mubyeyi we. So, ariko ntago numva Icyo impamvu. barimo barakora ni ukwibasira uriya mupadiri. Icyo barimo barakora ni ukwibasira uriya mupadiri kubera ibintu yavuze, kubera ibyo yatangaje. We ni bya bindi twavugaga ngo iyo ubavuzeho aba bantu ukuntu njye nababonye bose kandi bangugira ubavuguruza kubi. Iyo ubavuguruje bibarya mu mutwe barakwataka bakagutera ubwoba bakakubwira ko bagiye kukugirira nabi bagiye kugira gutya nuko bameze muzabitegereze murebe. Twebwe batubwira ibintu byinshi cyane bitandukanye ariko urumva ntabaza ngo adukanga ngo gukangisha ibi n'ibi. Sisi rero uyu mugabo niba tumurangije kugira ngo tujye kuri Padiri Fortunatus. We ntabwo Oya, tumurangije ibintu byinshi. oya, icyo narangirizaho ni iki? Ni uko nta kintu na kimwe bizamara ibintu byo gushaka kuza ku mbuga nkoranyambaga utsindagira ibintu by'iterabwoba, ubwira abantu ibintu byo kubabwira ko hariho ko mbese uwo muntu w'igitangaza utagomba kuvugwaho, ko ugize icyo azi bitewe nawe icyo kintu atakivuga, umuntu azasiba kubeshya, umuntu azasiba kubeshya. Hanyuma kandi ngo yiyemeje ngo kujya avuga ukuri ngo aba bantu ngo bataka abantu bavuga ukuri, buriya niwe uvuga ukuri koko atambeshye? Urumva buriya aravuga ukuhe kuri? Iyo uje ukajyamo hariya ugaragaza nyine kuri umuntu. Erega Abanyarwanda, Abanyarwanda, aba bantu bamaze igihe kinini ntabwo barimo basuiva uko u Rwanda rwihuta. Abanyarwanda barimo barahinduka cyane mu miterere, barimo barahinduka mu myumvire, barimo barahinduka muri projections. Hariho ibintu bitakibakanga. Ntabwo ushobora kuza ngo kubera ko kalibre yawe wigeze kuba ikintu iki n'iki ngo umunyarwanda bize kuba byatuma analize zawe azifata akazimira bunguri. Reka. Muri iki gihe umuntu arabanza akumva ibikuvamo, yarangiza akabihuza n'ibyo ukora, ako kanya agucisha muri scanner rwose agahita amenya objectif yawe, icyo ushaka, icyo ugambiriye n'iki byose. Nta muntu uyobewe ko kuza kw'aba bantu kuri social media ni abantu bashaka kwipozisiona ahantu, barashaka kwipozisiona no kugira ngo amazina yabo atibagirane, sibyo? Kuko iteka urumva tugiye kumuvuga turabanza tukavuga uwo ari we, uwo yari, ndeni ibihumagara bibiri bikaza nyuma, sibyo? Iyo rero iyo title ntashaka kuyiruzinga, urumva ntashaka kuruzinga ko wigeze kuba minisitiri w'ububanyi n'amahanga, noneho Jean Marie Vianney ndagije ma icyo kintu agomba kukibana akagishyira ahantu iruhande, akavuga ati ngomba kujya ngaruka iteka kijye kibu abantu babyibukirana ko ari uko byigeze kugenda, ko nigeze no kuba ambasaderi. Ariko ikintu yibagirwa ni kimwe: eske izo title zawe zakoze uko zagombaga gukora ku buryo ubihererwa icyubahiro? Reka da
byarangiye ubaye kazago, byarangiye ubaye rucu. Urumva abo ni abajura babaye Kigali bakomeye cyane, urumva wateruye ibihumbi 200 by'igihugu, urumva ntabwo ari umuntu wibye, urumva cyangwa banki ibifite assurance ifite burya za banki zigira izindi assurance zizasura ziramutse zihuye n'ingorane, ubwo nyine assurance ziragira zirishyura, ubwo byateruye amafaranga y'igihugu, urabyumva mu gihe kibi. So ngicyo icyo narangirizaho rero, ntabwo ibi bintu iyo babibwira abanyarwanda, abanyarwanda bazi kubipeza, bahita bakubita ku munzani bakabona bigiye hasi ibindi bigiye hejuru. Actually azahora arwana no kwisobanura, nta bindi bafite nyine bazajya bagerageza kuganira bakumvikana ku bintu bimwe na bimwe, cyane ko hari ibyo bahuriyeho nuriya nyine mu Padri Fortunatus. Nta wundi uyu nguyu nawe mu byo tumuziho cyangwa tumaze kumumenyaho kubera ibiganiro maze iminsi nkora, abantu baraza bakaguha amakuru bakavuga bati no uyu mugabo ati yarahindutse mu buryo butumvikana, ati kandi ibi bigare byose yabijyanywemo n'aba banaha Imana n'aba bandagije Imana, kubera ko ngo ni agaco kamwe k'abantu bavuka ahantu hamwe, urumva. Barambwira bati sasa uyu mupadiri ati uyu mupadiri buriya ati byose bitangira ati yatangiye abeshya bwa mbere, ngira ngo mbere yuko ajya kwandika buriya ari mu bashinze Le Prophete, urakize cya kinyamakuru yego cyandikaga intuza ibintu bibi cyane biteye ubwoba by'amacakubiri yego kirimo banaha Imana n'uyu nguyu, harimo uriya nyine naha Imana, harimo Fortunatus, harimo n'undi mupadiri nanone ahubwo. Yego, ariko uyu Fortunatus akaba yarabanje kera kwandika mu kinyamakuru cyitwaga Kinyamateka. Iki kinyamakuru tubibutse ko Kinyamateka cyari kinyamakuru cya Kiliziya Gatulika. Murabizi rero ibintu byagiye biba muri Kiliziya Gatulika, buriya nubwo ibi ibanga ariko ubu ngubu iterambere rimaze kuza, abantu baraganira, abantu bamaze kubohoka imitima n'ibiki, ariko buriya hagiye habamo amacakubiri yaba mu bapadiri, yaba abarescape, abise ko icyo gihe barokotse jenoside, nabo b'abapadiri bamwe barahohotewe baricwa, abandi bica bagenzi babo, abandi barokora abandi, barokora abatutsi, abandi mu gihe batabishakaga, hari abambaraga imbunda twagiye tubibona, urumva ibyo byose ni abantu nabo nubwo bari bambaye ikanzu ariko muri 94 barahindutse. Uyu rero Fortunatus we na Padri Nahimana nzabazanira page zigera mu icumi babanditseho, ni igitabo cyanditse mu Gifaransa, bandika amanyanga bagiye bakora mu gihe bigaga muri za seminaire kugera bageza mu gipadri, no kugera nubwo bagitorotse nduzi ko ari nko kugitoroka, kuko nubwo uyu nguyu akiri ya fonction uyu Fortunatus, ariko mu by'ukuri ntago akora nk'uko yakagombye kuba akora nk'umupadiri. None z'umusaserdoti, umusaserdoti wigisha amacakubiri, umusaserdoti uvuga nk'ibintu abaho avuga, wowe uba wumva umusaserdoti abaho, wowe wari wumva umuntu wihaye Imana ufata intama akazicamo kabiri, zimwe akazishyira n'indi akazishyira hari, wari wumva umuntu w'umushumba ushobora gufata intama zimwe akazahura hariya ahari ubwatsi buzima, izindi akazitwara ahari ubwatsi bwumye? Ntago bishoboka. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri ntago uyu mupadiri iby'ubupadiri buriya asigaye umwambaro yabivuyemo kera, kuko watangiye gucamo ibica abantu kaba kabaye. Yego, urumva ikindi kintu abantu bamuziho, uyu Fortunatus yigeze kubeshya ko ngo iwabo ababyeyi be ngo bishwe na FPR. Ibi arabyandika ari mu Butaliyani, ajya kubibwira abazungu barabyemera n'ibiki, ariko icyabayeho ni iki, nuko habayeho iperereza baragenda bazana ababyeyi be baranakora inyandiko barabigaragaza, arabaye ati twe turiho, arabeshya. Urumva umuntu utinyuka kubeshya ko ababyeyi be babyeyi akavuga ati ababyeyi banjye barapfuye bakiriho, bakiri mu mwuka, bakiriho, ukabibeshyura umupadiri, ukabibeshyura umupadiri, nawe unyumvire. Ubwo mu by'ukuri ikintu yashaka kugaragaza aho ngaho mu Butaliyani, yashakaga gufata iyo picture ya FPR ngo bavuge ngo dore bishe abantu, sibyo? Yego, ariko yibagirwa ko bashobora gukora investigation icyo kintu kikagaragara. Yashatse kwambika ubusembwa leta y'u Rwanda icyo gihe, hanyuma birangira ubwo busembwa ari bwo bwambaye. Yego, uyu kandi uyu Padri Fortunatus mu iseminari abantu bamuziho, mu iseminari abantu baziho iyamamaza n'icengezamatwara rye,
ya wa mucamanza w'umufaransa witwa Louis Bourget. Ibi ni ibana ni propaganda yakoresheje cyane bavuga kuri perezida w'u Rwanda ko bamufashe n'iki urumva uyu yari mu bantu ba mbere urumva yari mu bantu ba mbere babyinaga urumva hari ijambo rindi nanone uyu mugabo yakoresheje ari mu Budage ahari niba nibuka neza kubera ko jenoside yabaye ari hanze menya ari mu Budage yaravuze ngo nuko nta iryo jambo narishaka mu Kidage ariko ni nko kuvuga ngo icya gihugu babashenzi baragifashe urumva kigomba kuzasubizwa mu ntambara hakoreshejwe hamenetse amaraso umudage kazi bari kumwe aramubwira ati ko pad nawe ko atugurifuza ko igihugu cyongera hakameneka andi maraso kugira ngo cyongere kugira ngo mwebwe mugifata muri bande urumva ati tugiye kubyigaho niko yavuze urumva muri ayo magambo so rero uyu mugabo ntabwo yoroshye uyu mugabo abantu bagiye bumva uwo ari we ni ukuvuga ngo bagarutse mu Rwanda ariko icyo bagambiriye ari ugusenya igihugu bagiye kwigisha abana muri za seminari uyu Nahimana tuzababwira amadega yagenda agakora n'ab'abakobwa mu kwigisha abahungu ibintu bitandukanye ariko mu by'ukuri ari ukugira ngo basenye guverinoma iriho kugira ngo ibe week imbere y'abaturage bavuge bati ntabwo mushoboye urumva abaturage babatakariza icyizere batangaga za homeworks zitandukanye harimo guhimba imivugo ariko ibyo bintu byose bikaba bishingiye mu kuza gusebya ubuyobozi ahubwo bakazana ibintu by'amoko mu mivugo abo bana bajyaga bahimba noneho rero umwana wahimba umuvugo urimo ivangura ryinshi vangura ririmo rishingiye ku moko uwo ngo agahembwa bagenzi be babibona bati uriya yahembwe kubera ko yavuzemo ibingibi kandi nibyo abapadiri bashaka kumva nabo bakagaruka bakoze ibindi nk'ibyo ngibyo abana rero baje gushiduka abana bose bamaze gucengerwa na n'ibyo kintu cy'amacakubiri byose rero ari gahunda ya Thomas Nahimana n'uyu nguyu Fortunatus n'abantu babiherekera nk'uko babivuze ibi rero nagira ngo mbabwire ko tuzabagarukaho birambuye bwana Egide nzagutumira mu kiganiro tubagarukeho birambuye yaba Fortunatus na Padiri Nahimana mu buryo burambuye abantu bajye bamenya mu by'ukuri ngo ni kubera iki aba bantu bajya muri ibi bintu niki kibibatera ntabwo tuba twinjiye muri mu buzima bwite bw'umuntu ariko iyo bibaye ngombwa ko kubera ko nabo binjira mu buzima bwite bw'abandi iyo bibaye ngombwa ko umuntu agaragaza umuntu niki kimutera ibi bintu niki oya ikindi kandi umubona hariya kuri screen yashyizemo ka kantu k'abapadiri n'ikanzu y'umukara na za rinete ukavuga uti uyu muntu urumva reka numve ibyo agiye kuvuga iyo rero uhereye aho ngaho umukurikira ntumenya aho byavuye ntunamenya intandaro yabyo ntumenya ikibimutera ifo kugaruka tugasubira muri past kuko nyine uko ibiganiro bibaho abantu bagenda bavuga bati hari ibyo utazi hari abiganye nawe urumva bashobora kubona ikiganiro bakakongerera kuko tureka turabivuga tuti nyabuna muri comment cyangwa se ushobora kongeraho imeri ari text message mbwira neza umpe igitekerezo ushobora kuvuga uti uyu muntu twarabanye twariganye uyu muntu twaraturanye uyu muntu hari aha n'aha twahuriye dore rero ibyo uri kuvuga ntubeshya dore koko reka nanjye nkongere hari ibi n'ibi niba utaruzi utanavuze nk'uko bashobora kuvuga batoya ibi wabivuze yego ariko kuko utabizi hajemo akantu katameze neza kagaragaza ko koko ugomba kuba warabibwiye kandi wabikubwiye ugomba kuba waragwaye inkuru nabi akaba yagukorije niyo mpamvu rimwe na rimwe twongera tukagarura ikindi kiganiro kugira ngo twongere dukorije inkuru twongere tubivanemo noneho tubabwire ibiri byo so ntimukagire rero murambirwa iyo tubabwiye ngo iyi ni inkuru imeze gutya iteka bituruka kuba dutega amatwi
Yego, Bwana Egide rero reka ngushimire mu kiganiro kiza tugiranye ngira ngo ntago nkuniganye ijambo nagira ngo dusezere abatwumva ari nako tubizeza ko arakagaruka kandi twibutse ko abatarakora subscribe mugenda mugakora subscribe ku Gicaniro TV ari nako muyikora kuri Rwanda Nordic TV. Egide rero umunsi mwiza. Ndagushimiye cyane Olivier, ndagushimiye, nshimire namwe mwese mwari mudukurikiye. Yego, nk'uko wabivuze, nakagaruka. Asante sana.